Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abana namwe uyu munsi, Uwiteka akomeza kwiteho, Uwiteka akomeza abane nawe, Imana ikwigaragarize mu buzima bwawe, turi mu gihe cyo gusoza umwaka, ariko reka ubone Imana mu buzima bwawe, reka Imana ikwigaragarize mu byo umaze igihe kinini usengera, Imana ikwitamurure, Imana ikwibonekere mu buzima bwawe, kandi reka nkubwire nubwo utameze neza wihangane, Uwiteka ari kumwe nawe. Mwebwe mubana natwe buri munsi, Imana ibahe umugisha, mwebwe mubana natwe kuri Dufitimana TV, mwebwe inshuti zacu zidahwema kubana natwe, mudahwema ko dusangira ijambo ry'Imana, kandi ndabashimiye uburyo ni ukuri murisangiza n'abandi, ndabibona cyane murihereza abandi, ndetse muri sharinga, mwandika muri komenti, ni ukuri ndabibona cyane. Imana ibahe umugisha aho muherereye hose, inshuti zanjye, Imana ibahe umugisha inshuti zacu kuri Dufitimana TV, ni ukuri Data wo mu ijuru akomeze abiteho mu izina rya Yesu Kristo. Hari ijambo dusanga mu Kuva n'ibice 14, turasoma n'umurongo imirongo itari mike 21, turasoma na 24. Aravuga ngo Mose aramusubiza, arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati yaho yari ari hatandukanyije ubutaka bwumutse. Abisiraheli bajya mu nyanja hagati, baca nko ku butaka, amazi ababera inkingi iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa bakurikira amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye, n'abahetswe n'amafarashi be, bijya mu nyanja hagati bibakurikiye. 24. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururira mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Imana ishimwe. Aha hantu niho nshaka gutinda, ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurira mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba, akurikira inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravuga bati, duhunge Abayisiraheli, kuko Uwiteka abarengeye kubarwanira Abanyegiputa. 30 aravuga ngo uko niko kuri uwo munsi Uwiteka yakijije Abayisiraheli Abanyegiputa. Abayisiraheli babona intumbi z'Abanyegiputa ku nkombe y'inyanja. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana. Imana ibwira Mose, iramubwira ati, Mose ndi kumwe nawe, reka nkubwire, Imana iri kumwe nawe, ntiwongere gutinya, Imana iri kumwe nawe. Mose ntabwo yari azi ko Imana yaba mbese ari kumwe n'Imana, ariko Mose Imana yamubwira ati, rambura ukuboko. Imana reka nkubwire, nta kintu itagukorera ku buzima bwawe. Mose ntabwo yari azi ko Imana yamuha imbaraga zo gufata ukuboko ngo akurambure, haleluya, ngo akurambure hejuru y'inyanja, ngo inyanja itandukane, ngo bace ahantu humutse, Abanyegiputa ngo babe ari ku mafarashi no ku maziga no ku nziga zabo, ngo byose ngo byiroha mu nyanja, ibindi ngo bikururuka biruhije. Imana ishimwe. Iyo Imana igiye gukora, reka nkubwire,
hari ibyo ibanza kuburizamo. Yaburijemo imbaraga z'abanyegiputa, iburizamo imbaraga za Farawo, haleluya, kugira ngo yigaragarize Abayisiraheli ngo bacahumutse. Imana ishimwe. Ngo ariko ngo bageze mu gicuku cya nyuma, ngo mu gicuku cya nyuma ngo Imana irabitamururira, haleluya. Hano twasomye ku murongo wa 24 ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurira mu nkingi y'umuriro ngo n'igicu, ngo yitegereza ingabo z'abanyegiputa ngo bacikamo igikuba. Reka nkubwire, bagiye gucikamo igikuba, bagiye gucikamo igikuba. Imana igiye kubana nawe. Abanyegiputa ngo bacikamo igikuba kuko bari babonye imbaraga z'Imana, kuko bari babonye ibintu Imana ikorera Abayisiraheli. Ngo abandi, ngo intumbi zose ngo ziba ziraho ngo ku nyanja, kubera imirimo y'Imana Imana yari ikoze. Imana ishimwe, haleluya. Ngo barangije ngo baravuga ngo duhunga Abayisiraheli, ngo kuko Uwiteka ngo arengeye ngo Abayisiraheli. Ngo Abanyegiputa ngo bigira inama ngo yo guhunga. Bagiye guhunga ntawe ubabwiye, bagiye guhunga, bagiye kukuva imbere ntawe ubabwiye, kuko babonye imirimo y'Imana, kuko babonye imbaraga z'Imana. Bagiye guhunga bagende. Ngo baravuga ngo duhunga Abayisiraheli ngo kuko Uwiteka abarengeye. Imana igiye kukurengera mu izina rya Yesu. Imana igiye kubana nawe. Imana igiye kukwigaragariza, haleluya. Ngo Imana ngo irabigaragariza ngo mu gicuku cya nyuma Imana irabitamururira. Reka nkubwire, Imana igiye kukwitamururira itarebye aho kavukire, itarebye imiryango uvamo, itarebye igisekuru. Imana igiye kukwitamurura, haleluya. Imana igiye kukurengera. Ngo baravuga ngo duhunga Abayisiraheli kuko ngo ibarengeye. Ngo Abanyegiputa barahunga, abandi amagare ashirira mu nyanja. Reka nkubwire, Imana igiye kukwitamurura mu nkingi. Imana igiye kubana nawe. Reka dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye ko uyu mugabo mwitamuruye, uyu mumama mwitamuruye, mu izina rya Yesu Kristo, amen.